bakunzi bacu bakunzi no TV Rwanda online. Uyu mukobwa muri imbere yacu rwose hari inama ari kubagisha. Aragira ati gutendeka cyangwa gukunda n'abahungu benshi abaryarya aryarya ngo benshi ariko byaje kumurokora urupfu. Ushuravuga ngo byagenze bite? Icyo mbasaba ari kugira ngo mutukore subscribe, like ndetse na share. Uyu mukobwa araragira ati izina ryerekana no kurivuga turigira ibanga, ariko aragira ati nakundanye n'abasore benshi, harimo umwe wari umuganga, hakaba undi wari umuhigi, bano bahigi murabona bahiga bisanzwe, undi akaba umusare. Umusare ni bano bantu nyine bambutse abantu mu mazi. Aragira ati uko nakundanaga nabo bose baryarya ndetse n'abandi ntabarura, naje kujya gutembera ku mazi njya koga n'abandi nkuko nabari mwese muzi baryoshyenye ku mucanga. Aragira ati mukoga rero nibwo yaje kurohama mu gihe ingona yari yasamye igiye kumumira imukatamo kabiri, kubw'amahirwe nibwo wa musheri we w'umuhigi yayirashe, icyo gihe ihita ipfa. Yakomeje kugenda ariko yurumva yararohamye, none mu kurohama yenda gupfa wa musheri we nanone wa muramubona umwe yari afite w'umusare abayiroshye mu mazi, aragenda aramurohora yanywe amazi menshi yenda gupfa. Byihuse rero bahise bamurohora ari wa musheri we nyine w'umusare umufashije, bahamagaye ambulance ngo imujyane kwa muganga byihuse. Kubw'amahirwe yagiye kwa muganga, agezeyo asanga ni wa musheri we uhari wa w'umuganga, ntako atakoze ngo amwiteho, aramuvura rwose. None uwo mukobwa yarakize, afite ikibazo kimwe rero. Abo basore bamugize bamufashe kugira ngo akire, kandi bose bari inshuti ze batanaziranye, ariko umuko yari kwa muganga baje kumenyana, none yabuzemo amahitamo. Murabona uriya w'umuhigi niyo warashe yangona yari giye kumucamo kabiri, uruhare yagize kugira ngo arokoke nawe murarwumva, aho yari apfuye birangiye pe. Ariko n'ingona nayo imaze gupfa, umusare nawe murabona ko nawe yagizemo uruhare, ko yatahaba ngo yoga murohore nabwo aba yarohamye agapfa. Tuze no ku muganga, nawe umuganga yamwitayeho, none umukobwa wasigaye umukobwa mwiza wiyitaho w'ikimero, n'uwo abahungu baracyamureba nyine bakarabya marimi. Ariko ari kwibaza rero ngo abo bahungu batatu arabigenza ate, nagira umwe afata ishobora ko yagira ate yabatera ishyari. Mumugire inama rero abigenza ate? Iriya muganga rero tumutabona ngo amuvure, murumva ko nawe ni ikibazo, urwo rukundo rwe bigende bite? Arakunda nde, arareka nde muri aba batatu? Umupira ni uwanyu, ngaho mumugire inama rero. Icyo tubasaba mujye muri comment mutwandikire mutubwire iyo twakosora, ushaka ufite inkuru ushaka kutubwira wakwandika 0 7 20 61 196. Ndasubiramo telefoni 0 7 20 61 196. Uyu mukobwa rero mwabyumvishije kuri ziriya nshuti ze afite, hari umuganga, hari umuhigi ndetse n'umusare wose baramurokoye. Singiye kubavugira, ni mwebwe mugomba kubyivugira. Bakunzi bacu bakunzi niho TV Rwanda online, turagira ngo rero twongere tubisabire ibikorwa byacu kugira ngo mubizamure. Icyo turasaba ni gukora share ku biganiro tuba twakoze mukabigeza ku bandi bose, mugakora subscribe kugira ngo nyine channel yacu izamuke, mukatugira inama muri comment. Turabakunda cyane rwose, tuzakomeza kandi tubakorere nk'uko mubyifuza. Ndagira nti rero ntago nabasezeraho ntababwiye ko tubakunda cyane, gusa uyu mukobwa rwose inama agisha nawe urabyumva, abatera ishyari ntibikabeho, abafate bose se nabyo ntibyakunda. Abigenza ate? Mupira ni uwanyu. Subscribe, share na like. Ciao. Ciao.